Yesu ashimwe bene data. Tugeze mu mwanya mwiza wo kumva ijambo ry'Imana. Nkuko tubimenyereye ni umwanya dukunda. Mwakoze kuza mu nzu y'Imana. Imana ibahe umugisha, ni byiza. Ntabwo turi butinde. Ijambo ry'Imana Imana yampaye n'ubundi tubasoma mu byahishuwe. Ariko mbere yo kwinjiramo reka tubanze dusenge. Mana turagushima ku mwanya mwiza utugejejemo. Mwanya wo kumva ijambo ryawe mwami turagukunda. Turinginze rero kugira ngo dushoboze gutega amatwi, imitima yacu yitegure yakire neza ijambo ryawe mwami, kandi duhindurwe naryo, tuyoborwe naryo, kubera ko ijambo ryawe niko kuri. Niko kuri niryo rituyobora, iyo turyumviye ibintu bimera neza. Ndakwinginze rero kugira ngo iryaka kanya rifashe imitima yacu. Ndetse n'abazaryumva nyuma bazafashwe naryo. Reka twese mwami duhane inzara n'inyota byo kumva ijambo ryawe kuko rirakenewe. Mana uduhe kujya twumva ubushake bwawe mu gihe nk'iki, udushoboze kugendana n'ijambo ryawe n'ubwo bushake bwawe. Urakoze rero, duciye bugufi wo ushyirwe hejuru. Byose tubisabye mu izina rya Yesu. Amen. Amen. Tumaze iminsi tuvuga ku nzandiko zandikiwe amatorero arindwi. Uyu munsi ngira ngo hari turi ku musozo wabyo, kuko tugiye kuganira ku itorero rya ku rwandiko rwandikiwe ab'i Laodikiya. Ngira ngo hari ni itorero rya karindwi nk'uko muzi yandikiye amatorero arindwi. Kandi ngira ngo izi nyigisho zaradufashije, ni inyigisho nziza, kubera ko nk'uko nakunze kubivuga, ubu noneho nitwe tubwirwa. Ntabwo ari amatorero ari kubwirwa ko yabwiye mu gihe cyayo akora ibyo yasabwaga, noneho nitwebwe abariho ubu ngubu turi kubwirwa. Tugomba kwisuzuma tukamenya ngo iby'Imana dushima n'ibi tubikomeze, iby'itugaya nabyo tubikosore. Ubwo rero iby'ubutumwa njyewe na byaramfashije ku giti cyanjye, narabikunze kuko bituma twisuzuma. Kuko Imana ivuze ngo ufite icyo nkugaya, uhita wisuzuma. Iyo ivuze ngo hari icyo nkushima, uhita wisuzuma. Imana idufashe cyane. Reka dusome rero mu byahishuwe igice cya gatatu, uhereye ku murongo wa 14 ukanyera kugeza ku murongo wa 22. Reka tubasome mu izina rya Yesu. Urwandiko rwandikiwe ab'i Laodikiya. Wandikiye marayika w'itorero ry'i Laodikiya uti: uwita Amen, umugabo wo guhamya kandi ukiranuka w'ukuri, inkomoko y'ibyo Imana yaremye, aravuga aya magambo ati: nzi imirimo yawe yuko udakonje kandi ntubiri. Iyaba wari ukonje cyangwa wari ubize. Nuko rero kuko uri akazuyazi, udakonje ntubire, ngiye kukuruka. Kuko uvuga uti ndi umukire, ndatunze kandi ndatunganiwe, ntacyo nkennye, utazi yuko uri umutindi wo kubabarirwa kandi uri umukene n'impumyi ndetse wambaye ubusa. Dore ndakugira inama, ungureho izahabu yatunganirijwe mu ruganda, ubone uko uba umutunzi, kandi ungureho n'imyenda yera kugira ngo wambare isoni z'ubwambure bwawe zitagaragara, kandi ungureho umuti wo gusiga ku maso yawe kugira ngo uhumuke. Abo nkunda bose ndabacyaha, nkabahana ibihano. Nuko rero gira umwete wihane. Dore mpagaze ku rugi ndakomanga, umuntu niyumva ijwi ryanjye agakingura urugi, nzinjiriwe dusangire. Unesha nzamuha kwicarana nanjye ku ntebe yanjye y'ubwami, nk'uko nanjye nanesheje nkicarana na Data ku ntebe ye. Ufite ugutwi niyumve ibyo Umwuka abwira amatorero. Iri ni ijambo ry'Imana ryandikiye ab'i Laodikiya, ariko noneho ni twebwe twandikiwe
nitwebwe turi kubwirwa amagambo akomeye cyane, amagambo akomeye cyane. Wandikire marayika w'itorero rya Laodikiya uti uwita Amen, umugabo wo guhamya kandi ukiranuka w'ukuri, inkomoko y'iby'Imana yaremye, aravuga aya magambo ati uwo ni Yesu Kristo. Umva ibyo avuga. Nzi imirimo yawe. Imana iratuzi izi imirimo yacu. Yuko udakonje kandi ntubiri. Ikibazo gikomeye cyane. Yaba wari ukonje cyangwa wari ubizi. Nuko rero kuko uri akazuyazi udakonje ntubire, ngiye kukuruka. Ni amagambo akomeye, ni amagambo yo gutekerezwaho. Yesu ati nzi imirimo yawe. Mu by'ukuri ntukonje kandi ntubizi. Bishatse kuvuga iki? Nuri umukristo byeruye, nta nubwo uri umupagani ngo bigire inzira, uri iki ubwo? Imana idufashe. Wiyita umukristo kandi mu by'ukuri nturi we. Bakwita umupagani kandi mu by'ukuri ugaragara nanone nk'uhaho uri umukristo. Ni ukuvuga ngo mu rusengero ujyayo, mu materaniro rwose urahaboneka, mu kuririmba reka uwa mbere, mu gutanga amaturo nta kugutagize, mu kuvuga ijambo ry'Imana ni byiza, ibintu nk'ibyo. Ariko imbere ndani nawe urabizi ko udakiranuka. Ntiweruye ngo ujye mu bapagani ukore ibyangwa n'Uwiteka, umusizi, umusambanyi, ube ruharwa ku mugaragaro bigaragare ko wahisemo iyo nzira, ahubwo urinyegeza, urihishahisha. Ni ibintu Imana yanga. Yesu abivuze yeruye ati nta gukonje ngo bigire inzira, nta nubwo bize guserure biboneke, ngiye kukuruka. Mana yanjye, abantu Imana igiye kuka. Imana idutabare, Imana itugirire neza. Aya ni amagambo akomeye, aya ni amagambo akomeye benshi badashaka no kumva. Kuko benshi bari muri iki cyiciro ntabwo rero bashaka kumva ibi bintu. Mu by'ukuri umuntu ariyita umukristo ariko mu ngeso ze nawe arabitwa ko ibyangwa n'Uwiteka. Kibazo ni rwubika. Mana yanjye, hakenewe ubutabazi kugira ngo abantu basobanukirwe ibi bintu, abantu bumve ibi bintu. Ikintu cyo kwiyoberanya Imana iracyanga, Imana iracyanze. Mesa kamwe, Imana idufashe. Ntabwo ukijijwe ngo umaramaze, ukurikire Yesu by'ukuri ubihamye. Ubu umukristo ubivuge, ubihamye, ubyature. Nushatse kugukoshesha umuhakanire, ubwire ko wakijijwe. Ushaka kubwira amagambo y'amanjwe, umwerurire, umuhakanire ko wakijijwe. Wature, watuze akanwa kawe kuri wa Yesu, ugendere mu mucyo, bigaragare ubuhamya bwawe bihamanye n'umutima wawe kuri umwana w'Imana. Kubera ko Yesu areba mu mitima, nzi imirimo yawe, ntukonje, arabizi. Ushobora kubeshya abantu, ushobora kubeshya abayobozi, ariko ntabwo wabeshya Yesu. Aha niho ruzingiye. Ntabwo wabeshya Yesu. Bantu wababeshya pe. Pasiteri wamwiyoberanyaho, ukamuha amaturo, ukamuha ibya cumi, ukamugurira amakositimu, ukamufasha cyane akishima, mukaguha umwanya mu rusengero, ariko ntabwo wabeshya Yesu. Imana itugire neza.
ni kibazo gikomeye cyane kuba wagera mu nzu y'Imana ugakora byose bisabwa neza cyane wigengesereye wagera hanze wakwitwikira ijoro ugakora amarorerwa mu bajura ukaburimo mu basambanyi uri ruharwa mu bagambanyi uri ruharwa mu bicanyi Imana irabizi nzi imirimo yawe ntukonje ntubize urabivangavanga ngiye kukuruka ntabwo mbyemera Imana ntibyemera magambo akomeye cyane iri torero ryandikiwe ibintu bikomeye cyane kandi niko kwari ukuri niba Yesu yarabwiye Yohana ati andikira Laodikiya uti ndabazi ndabazi babwire byari uko kuri kubiri ijambo ritugezeho rero harimo ukuri kuzima hari abantu babivangavanga barahari nawe harabuzi ugaceceka wagira ute ugatinya urabizi ko mu rusengero zakicara imbere gakora byose bishoboka kandi urabizi ko yicara mu bagambanyi cyangwa urabizi ko ari n'umurozi erega wabona abizi ugaceceka Yesu ntacecetse arabizi uri umukristo urabitangaza ahantu hose ariko ni n'umurozi ufite uburozi mana yanjye ntukonje ntubize uri umukristo uri umurozi ntabwo bigendana Yesu agiye kukuruka harasabwa kwihana Yesu yavuze mu ndabizi abizi hari ibyo abantu tutazi tujye twemera hari ibyo tutazi rwose hari ibyo tutazi muntu ni mugari abanyarwanda burya bazi ukuri nabo babyica babizi muntu ni mugari ariko Yesu arabizi ntawe tuzamucikira arabizi tumeze kamwe niba uri umukristo wa kristo wakijijwe umukristo va mu ngeso mbi va mu byaha niba uri umunyabyaha kandi naka hari ijambo ry'imana ivuga ngo uwezwa nagumezwe uwanduye nawe nagume yandure Yesu ari hafi Imana idufashe cyane Yesu ari bugufi wanduye nagumye yandure uwezwa nagumye yezwa gume mu murongo tandukanya mwene data wivangavanga ibitavangika Imana idusobanurire itorero rero ry'Laodikiya Yesu araryitegereza abona wapi nzira y'Imana barayishaka barashishikaye barumva abana bijyamo n'icyose ariko kandi kamere y'ibyaha n'ubupagani n'ubugome n'ubugambanyi bayitsimbarayo cyane ntibashaka kurekura nuko ngo dorenda kugira inama ungure w'izahabu yatunganyirijwe mu ruganda ubone uko umutunzi kandi ungureho imyenda yera kugira ngo wambare isoni z'ubwambure bwawe zitagaragara kandi ungureho umuti wo kugusiga ku maso yawe kugira ngo uhumuke jambo ry'Imana yatugira inama dushaka Yesu by'ukuri tumwiyegurire by'ukuri adushoboze duhumuke tumenye icyo gukora ngaho nkunda bose ndabacyaha nkabahana ibihano ibihano nuko rero gira umwete wihane aho ni wakuru gira umwete wihane dore mpagaze ku rugi ndakomanga umuntu niyumva ijwi ryanjye agakingura nzinjira iwe dusangire turasabwa gukingurira Yesu akinjira kingura Yesu yinjire va mu bidafite umumaro kingura yinjire naza murasangira kandi musangira na Yesu urahaga urashira inzara urashira irari
urashira inyota y'ibyiza, urashira urashira eh eh uraba muzima kingura. Imana tugire neza unesha, nzampa kwicarana nanjye ku ntebe yanjye y'ubwami nkuko nanjye nanesheje nkicarana na data ku ntebe ye. Amen. Yesu yaranesheje. Rugamba yarwanye ntabwo rwari rworoshye, baramwanze arihangana, bamwita amazina mabi arihangana, bageze ubu bamwica urupfu ruba arihangana. Mwene data ujye unesha kugeza ku gupfa, ujye wihangana kugeza ku gupfa. Yesu yaranesheje yicarana na se, ngo unesha niwe uzicarana nawe. Imana idufashe cyane. Ufite ugutwi niyumve ibyo Mwuka abwira amatorero. Amen. Imana ishimwe. Turaburiwe dushaka igisubizo, turaburiwe tuve mu kazu yazi tumese kamwe. Ndyo jambo ry'Imana, mesa kamwe. Ndyo jambo ry'Imana ry'umunsi kadusenye. Mana turagushimye kubwo ijambo ryawe rizima, iri jambo rirakomeye. Imbaraga z'Umwuka wera zidufashe guhitamo igikwiriye mwami, tuyoborwe n'ijambo ryawe kugira ngo utwishimire. Urakoze rero abumvira ijambo, barizirikane bamenye icyo gukora. Abazaryumva mwami nabo bazatahura icyo gukora kugira ngo turusheho guhesha izina ryawe icyubahiro. Urakoze rero, reka ubwami bwawe buganze ku isi hose. Byose tubisabye mu izina rya Yesu. Amen. Amen. Yesu niwe shuti yacu, ni utwikoreye.